Muri Rayon Sport, icyo nzanye kuri uyu munsi ni amafaranga Rayon Sport iri guporopoza kuba yahemba umutoza wa fitness Mwambari Serge. Bari kumvikana amafaranga ashobora guhembwa ku gihe kingana n'ukwezi, ariko na Mwambari Serge nawe arimo arabaporopoza cyangwa se yamaze kubasubiza amafaranga yifuza guhembwa ku gihe kingana n'ukwezi. Ikindi ndabwira abakunzi ba Rayon Sport kuri uyu mugoroba, ndakubwira ko Pavel Nzira yasinye ku munsi w'ejo kuwa mbere, nibwo yashize umukono ku masezerano, ariko amafoto ntarajya hanze, ntabwo baragira gute, ntabwo baratangira gushyira amafoto hanze asinya. Ariko ndaza kubabwira ngo ese imyitozo arayitangira ryari, bimeze bite, ese uyu munsi yakoze, bimeze bite? Ariko ikindi nzanye kuri uyu mugoroba, amakuru adasanzwe ku mugabo ukomeye cyane mwakunze muri benshi cyane, abakunzi ba Rayon Sport, yitwa Paul Muvunyi. Bamwe mu bantu mwegeye hafi cyangwa se abantu bamuri ku ruhande, abantu bakunda kuganira nabo cyane, ndababwira amakuru ari kuva kuri Paul Muvunyi. Ese arava muri ekipe ya siporo cyangwa arahaguma, bimeze bite? Amakuru nyine mbabwira uko ari kubyumva, ibintu byo kuva muri ekipe ya Rayon Sport uko nyine ari kubyumva byose, ndaje mbabwire ngo ari kumva yayivamo cyangwa se yayigumamo. Ni ayo makuru rwose ngiye kuba ko bitanga abakunzi ba Rayon Sport. So ngira ngo nta bintu byo gutinda cyane, nta bintu byo gutinda. Ekipe ya Rayon Sport muri iyi minsi bagiye kwegeranya cyane, bagiye kwegeranya cyane. Nababwiye ko bafite n'umufatanyabikorwa kabisa. Muri iyi minsi dushobora kuza kubona Rayon Sport igira gute, amasezerano mashya n'undi mufatanyabikorwa ukomeye cyane. Ni imwe muri banke namenye ko bagiye kugira gute, kuba bagira gute, kuba basinyana amasezerano. So rero andi makuru namenye ni uko ikibazo cya Rayon Sport na Youssou Diagne na Fall Ngagne nuko kugeza na n'ubu ntabwo bari bakabishyuye amafaranga yabo byesi. Ariko namenye ko Tade yafashe umwanzuro, aravuga ati: "Ngiye kubishyura, noneho nsigare mbabaza impamvu batari kuza mu kazi, kugira ngo n'uku kwezi kwa munani batazagira gute, batazakwishyuza ekipe ya Rayon Sport." Kandi arumva bari gutinda, ukwezi kwa munani nako gushobora kurangira bagatangira kugira gute, kwishyuza ukwezi kwa munani. Tadiyo rero iyi namaze kumenya ko rwose mwagiye kubishyura amafaranga yabo, noneho agatangira kubabaza impamvu batagira gute, batajoyininga akazi. Ariko uyu wa kane kabisa, kuri uyu munsi wo kuwa kane, bashobora kujya gute, bashobora kuza i Kigali aba bakinnyi uko ari babiri. So rero andi makuru unabwira abakunzi ba Rayon Sport, Pavel Nzira yasinye ku munsi w'ejo. Nibyo koko yasinye ku munsi w'ejo ku wa mbere. Pavel Nzira uyu munsi yagiye mu Nzove, yatangiye n'imyitozo byesi. Pavel Nzira yatangiye imyitozo kuri uyu munsi wo kuwa kabiri, yatangiye imyitozo mu Nzove. Yasinye ku munsi w'ejo, uyu munsi yatangiye imyitozo mu Nzove. Ayo ni amakuru mashya, ni breaking news, ni amakuru mba ngize gute, mba nakure gake gake nkamenya ko uyu munsi yagize gute, yakoze imyitozo. Aya ni makuru muri ekipa ya siporo uyu mugoroba. Nabibabwiye ko ngiye kubabwira ku nkuru y'umugabo ukomeye cyane mwakunze muri benshi cyane, yitwa Paul Muvunyi. Ni byo kuko aya makuru ariyo cyane ari kuvurwa, ariko ni nabyo. Ariko ku makuru ava kuri Paul Muvunyi na bamwe mu bantu bamwegeye, ku byo bagenda batangaza nuko ibintu byo kuba yakwegura ava muri ekipe ya siporo, amakuru ava kuri bamwe mu bamwegeye cyangwa se ku bantu bakunze kuganira cyane, abantu ba hafi ye, ni uko Paul Muvunyi atagiye kuva muri ekipe ya Rayon Sport, ariko ngo arabitekereza, ngo ariko nyine atekereza ko ashobora kuyivamo. Yes, birumvikana. Ubwo nyine nimba bitekereza nyine birashoboka ko yayivamo. Yes, impamvu yayitekereje cyangwa se impamvu ari kubitekereza ko yava muri ekipe ya siporo ishobora kuba ikomeye cyane. Ubwo niyo mpamvu wenda avuga ati, ariko ntabwo agiye kuyivamo, ariko ari kubitekereza. Birashoboka ko yayivamo cyangwa se akayigumamo. Ayo ni amakuru agenda ava ku bantu begeye Paul Muvunyi. Abakunzi ba siporo, munyandikiye muri comment mumbwire muti ariko Paul Muvunyi ni umuntu ukomeye cyane. Kuva muri ekipe ya siporo ntekereza ko byaba ari icyuho gikomeye cyane. Abakunzi ba siporo, ntekereza ko mumukunda cyane, muramukunda, nanjye namwe muri wa mukapo. Ni umupaturo ubona ko avuga atuje cyane, ubona ko rwose akunda amahoro, ni wenda nabivuga. So rero rwose wenda ni icyo ngicyo nabivugaho, kuko rwose ku makuru nagiye nkura nuko ari kubitekerezaho, ariko uyu munsi cyangwa se ejo ntabwo agiye kwandika ibaruwa. Noneho ikindi namaze kumenya ni uko murabizi ko mu minsi yashize mbere ya Rayon Day higeze kuza ibintu by'inama y'inteko rusange muri ekipe ya siporo, Tadeyo arayanga ko iterana. Uwitwa Paul Umuvunyi, iriya nama yiza guterana ikaba yabaye hagati ye na Tadeyo kabisa, ariko Paul Umuvunyi iriya nama yiza kuba kabisa, ashobora kuba yari kugira gute, gutanga ibaruwa imenyesha abakunzi ba siporo ko yeguye ku buyobozi bwa siporo, akaba ari umwe mu bayobozi bakomeye cyane, akaba ari umwe mu bakuriye board. Birumvikana iriya nama rwose yari gusiga ikintu gikomeye cyane, cyangwa se Tadeyo akaba yari kugira gute, akaba yari kweguzwa. Iriya nama Tadeyo yanze kiba mu kwezi kwa munani gutangira, iriya nama ngo hari kuvamo ikintu gikomeye cyane hagati ya Tadeyo na Paul Muvunyi, umwe yari gusiga atakemura ekipe ya siporo. So rero icyo wenda nicyo nabivugaho. Tadeyo ubwo n'abo bafatanyije kuyobora baracyari kumwe, nta kibazo, ariko Paul Muvunyi ari kubitekerezaho, ariko uyu munsi cyangwa se ejo ntabwo agiye kuva muri ekipe ya siporo, cyangwa se ejo bundi, ariko ari kubitekerezaho. So rero kanjye kuri uyu mutoza wa fitness Mwambari Serge, ariko wenda indi update ni uko namaze kumenya ko ku ibaruwa cyangwa se kuri email ya siporo yabonye, nabibabwiye ku mugoroba rwose, aya yavuye muri FIFA kuri Robertinho, namenye ko amafaranga ye bagiye kugira gute, kuyamwishyura rwose, bagiye kuyamwishyura. Ayo nta nicyo kubaza, aya ngaya yo niyo Rayon Sport yaba idafite amafaranga yanaguza, aya ngaya yo ni ngombwa cyane. So ngo bagiye kuyohereza, niyo makuru rwose. Numva ko ni ibintu byiza cyane, Rayon Sport itazagwa mu bihano bikomeye cyane. So rero ngo bagiye kuyagira gute, kuyohereza. So ikindi, reka tujye kuri iyi nkuru ya Mwambari Serge. Rayon Sport nibyo koko irashaka uyu mutoza wa fitness Mwambari Serge, nari nababwiye ku mugoroba abantu twabanye ku munsi w'ejo ku wa mbere. Mwambari Serge, Rayon Sport irimo iramuporopoza kuba yamuhemba 800,000 ku kwezi, ariko yababwiye ngo ashaka miliyoni, cyangwa se ashaka miliyoni ku gihe kingana n'ukwezi, kubera ko impamvu asa nkaho arimo yihagararaho cyane, afite indi deal nyine yo kujya gutoza muri academy ya Bayern. Arimo nyine arimo araganira ku mpande ebyiri, ari kuganira na Rayon Sport, ariko ashaka kujya muri ekipe ya Sport kuta iyo academy, kubera ko ekipe ya Sport niyo yamumurika, niho hantu nyine ashobora kujya akaba yavugwa, cyangwa se Rayon Sport ni institution ikomeye cyane. So rero Rayon Sport rero irimo irashaka kumuhereza 800,000 we, ariko arimo arashaka miliyoni mu gihe nyine agasinya umwaka umwe, akagira gute, agatangira gukoresha abakinnyi ba Rayon Sport. Wenda nibyo na bivugaho, niyo makuru rwose. Nimo Rayon Sport nyine ashaka kugabanya payroll, baracyagerageza, baracyamutereta ngo arebe ko yaza, ariko nta kundi araza kuza, nta kundi byagenda, araza kuza, baraganira bumvikane, bagera aho bahuriza. Ariko niyo makuru nari meruka, niyo makuru naberukaga uko byari byifashe, uko ibiganiro byari biri kugenda rwose, niko nicyo kintu nabwira abakunzi ba Rayon Sport kuri uyu mugoroba. Dushobora kujya kubona tukabona arasinye, bumvikanye. Dushobora kujya kubona amafoto hanze kabisa, byaba ari ibintu byiza cyane.